Hano njye kukanywera ahandi hatagira ikindi cyarimu kigaruka. Abarimu b'iyi minsi. Abarimu b'iyi minsi nabo basigaye bakunda inzoga, nanjye nazikunda nta materi. Icyo akana kigiye kuzana uri kubona ko katatinze. Rwose yatinze, ahubwo sinzi ikibazo yagize. Aya mani nuse reba ibintu adusigiye twaje. Mbese oya adahari ntabwo mwakwiye. Iyo none si ibintu adusigiye ko twaje ubona ari turadukosora. Ngeze nawe. Ntabwo cyari cyakora. Nakoze. None se kuri kuvuga ngo urabona nta bikoze cyane. Oya none se ubwo uri kubona biracyari. Oya. Ntabwo yaba ari sawa. Umwarimu nawe uri kwicara gutyo gusa muticamo. Urasaba buri icyo ukora. Niba tubwiye bagiye kuzana akantu reka kazane, none turi kubona yanatinze. Wowe ubwo uri agiye kuzana ubwese ntabwo akatubwira ati buriya niyo agiye kuzana cyangwa akaba ari mu imyitozo agiye kuzana, ntabwo tubizi. Cyangwa kubera dusigaye imyitozo ngo dukore, hari igihe agiye kuzana umutuku ngo dukosore. Ubwo mube muragira tugeze ko aza, ariko njye natinda ndataha. Utaha ugiye he? Ndashaka akantu kuko kunywa kariya kamwe karabyaye. Akantu ko kunywa? Ariko mwana uzi ko bujya ko kuba kuvugaga ari kuri. Aho uzi ko kwiga nta kantu ufite ko kunywa aba atari sawa. Ahubwo se iki? Zari ibiki biguye? Arashaka. Ntabwo ari ibyo oya. Nikaye nanayifunga. Niyo mpamvu udashobora kwiga rero. Urasaba uzana ibiyobyabwenge mu ishuri ukiga bigenze bite? Mani twari inshuti ariko njye ndagutanga kuri animateri. Sinzi ko nta mikino ngira. Oya ndagutanga kuri animateri njye nta mikino ngira. Ahubwo ni abantu. Njyewe ntabwo bishoboka. Inzoga mu ishuri ziremewe mu ishuri. Ubwo nta bindi mbwira na animateri uramubwira ko inzoga zemewe. Yewe nese rese ubu kubona umuntu turamukorera igikorwa. Ntacyo kumukorera gihari. Ese ko kwiga ari ibisanzwe. Ko kunywera cyane. Asanzwe n'undi yinywera inzoga. Reka no kuba uwa mbere. Ntabwo kuba uwa mbere bivuze mu nzoga. Oya mani nayo ikintu dukangisha no kuba uwawe. Turakurega nidushaka tujye tuba uwawe. Sinabaguha 40 uragenda ariko ntari bingagenda ariko ibyo bintu ntabwo bisa. Oya witekerezeho witekerezeho pe. Ariko ndabibwira ni materi pe. Oya ndakumva ndabivuga. Ese kabona ubona ku mashuri azabishobora. Amani kwigana ibiyobyabwenge kwe. Yego abo wa mbere pe, ariko se ese kuba uwa mbere nta disipurine ubundi byazamugeza ku. Ntaho byamugeza pe. Koko ati ntukazane ibiyobyabwenge. Ibaze umuntu twiganye imyaka ingahe ariko buriya arabizana buri munsi nuko tutabibona. Ese n'ubu ubibona ubundi uburyo yiga ameze nk'umuntu wambaye urumogi. Niyo mpamvu nabonye amaso ye yarabaye umutuku ndavuga ati uyu muntu asigaye mu gihe. Si uko wanasi ukabona mu maso yarakanyereye yabaye umusaza. Kimatira apfuye. Kubera inzoga kwe. Si ubwo ubwenge bukoreka abo wa mbere. Ntawamenya ibyo reka twiyigire. Ikibazo turakibwira. Reka twiyigire. Reka tuze dutegereje animateri. Tubona ibyo tucadusigiye. Aka ngaka ni agakoze, sinagakoze. Ujya ukora ngo wagikoze. Aha nabonye rimwe. Imibare isigaye uyuzuza. Imibare ndayuzuza. Nabonye rimwe. Amakuru. Uzi abanyeshuri bari mu ishuri ryanjye ko bangana? Bangahe? Abanyeshuri batatu bonyine. Batatu bonyine? Mu banyeshuri makumyabiri. Abandi banyeshuri bagiye iri rino shami biga niba bazarishobora. Hari ishimwe noneho Kimati umubaje umva. None se bari abanyeshuri tabakoze soza iki buriya? Yampaye. Niba bazabona diplome. Urabizi ko hashize igihe bari abandi banyeshuri ba mafiyeri n'abandi bananiwe tumaze igihe tubirukanye. Abana ndababwira ngo baze kwiga kwa gatandatu bakabinegirisha. Mu by'ukuri umuntu wenda urimo mbona upfa kumva isomo ryanjye ntirisi wenyine. Risi wenyine? Ariko mu ishuri harimo umuntu umwe wabifashe. Ni ikigaragara ko igisomo riba ryatanga. Ikibazo ni uko hasiba abanyeshuri benshi. Mu banyeshuri 20 harimo abanyeshuri batatu bonyine. None se ba mafiyeri tubahe z'ababyeyi? Mbabarira ndakwinginze ubareke ababyeyi batahe kuko sinzi ko tubahe babyeyi. Ku buryo noneho hariya hari ikimante uzi ko yanankubita. Urabona ibiruhuko birageze, rero abanyeshuri tugomba kubafatirana byibuza iki gihembwe bakikosora ku buryo bazatangira undi mwaka bameze neza. Siko ibintu bimeze? Niko ibintu bimeze. Noneho genda ubura urakurikirana abanyeshuri, ariko ikintu cy'ibiyobyabwenge byo muri iki kigo tugiye kucyitaho cyane cyane cyane. Kimati nabonye n'ukuntu abareba yanagukunda yazanzwe n'inzoga. Rero genda ukurikirana abanyeshuri bari mu ishuri, kuko urabona turi hagati mu masaha, ibindi turabivugana nyuma, ariko babyeyi zo ndaza kuziguha uziboherereze bari abanyeshuri. Ngo genda ukomeze amasomo. Narebe kanjye kwa mbigisha imibare ndabona niyo usanga. Uriya mutica nawe yaramuje kwinywera akayoga kanjye. Mati nubwo mbaharahaza banyigishiye kunywa inzoga. Izi nzoga ziraryoha ngo niba izadonda ubwonko nidonda umutwe. Ese ko nkanywa nkumva ndi mu mavuta ra. Uziko bikase. Kampe hano ngiye kukanywera ahandi hatagira ikindi cyarimu kigaruka. Abarimu b'iyi minsi. Abarimu b'iyi minsi nabo basigaye bakunda inzoga, nanjye nazikunze ndandi materi. And there will be no an escape route. There will be no escape route. Change sana. Na nitajaribu sana kuji.